Ndakwifuriza ibihe byiza uherereye hose, ndakwifuriza kugwiza umugisha n'amahirwe mu byukora byose. Ndakwisabira gukora subscribe kuri channel yanjye kugira ngo mbashe kugira iterambere, mbashe kugira icyo mbona kivuye kuri YouTube. Ibyo nibyo nkwisabira, kandi nawe ngusaba gukurikira izi nkuru kuko ziryoshye. Waba warazisomewe, waba utarazisoma ari ubwa mbere zumvise, byose ni byiza kuba ugiye kuzumva nyuma y'igihe kirekire. Turi gusoma umwandiko wa Nyangufi n'abakuru be igice cya kane. Nyangufi n'abakuru be igice cya kane, nk'uko bireba hano mu gitabo. Nyangufi n'abakuru be mu gice cya kabiri, nibwo Nyangufi yabashije gucyura abakuru be ubwo se yaragiye kubajugunya mu ishyamba rya kure, maze abacyura akoresheje utubuye yari yataye mu nzira. Nuko agaruka aradukurikira, arinda abageze muhira we n'abakuru be. Mu gice cya gatatu, Nyangufi agira ibyago bikomeye cyane. Yabyutse agiye kureba twatubuye mu gitondo, kuko yari yarayamenye umugambi n'ubundi ko bari bujye kubajugunya. Agiye kutureba asanga urugi rurakinze. Urugi rumaze kuba rukinze, Nyangufi yagarutse ku buriri aryama ataryamye. Mu gitondo yari afite ikibazo gikomeye cy'uko aza kwigarura akagarura n'abakuru be, ariko yaje kwiga indi tekinike. Ubwo mama we yabahaga ubugari bwo kuza kwica isari, Nyangufi ubwe yarabubitse ntiyaburya. Nuko arangije abushyira mu mufuka isa ajya kubajugunya, kuko n'ubundi umugambi wo yarawukomeje kandi ari seriye cyane ko agomba kubajugunya. Agiye kubajugunya nibwo Nyangufi bakinjira ishyamba yatangiye gukata kuri bwa bugari, akagenda ajugunya inzira yose avuga ati, ubu ningaruka ndaza kuza mbukurikiye. Umuhungu wanjye Nyangufi, ibyago byamubayeho bwa bugari yagiye kubureba barabubura, kuko inyoni yabutaga zibwitorera uko abutaye zibwitorera, zimusibira amayira cyangwa se zimwicira amayira. Ese Nyangufi yo mu gice cya kane bimeze bite? Duherukana mu gice cya gatatu, umwanditsi asoza tubwira ko baruhukiye ku nzu ya Nyamuryabana. Nyangufi imbere y'inzu ya Nyamuryabana, ese yarakomanga yinjire? Ese nta karibu bari bumuhe baramusamira mu isafuriya bahita bamuryana n'abakuru be? Deko Nyamuryabana n'ubunyamuryabana bwe, na Nyangufi n'ubunyangufi bwe, n'abakuru be n'ubuyobozi bwa Nyangufi, n'ababyeyi be babajugunya. Reka tumenye biraza kugenda gute mu gice cya kane. Nyangufi n'abakuru be igice cya kane. Bakigera kuri iyo nzu barasuhuza, ariko bafite ubwoba bwinshi. Umugore arabikiriza arasohoka, yigira ku muryango agira ngo arebe abo bantu baje icyo gihe. Asanga ni abana beza, ababaza aho baturuka n'ikibagenza. Nyangufi amutekerereza ibyago bagiriye mu ishyamba, arangiza avuga ati, none twabasabaga icumbi ejo tugataha. Umugore arebye utwo twana uko ari twiza, akubitiyeho no kwibuka ko umugabo we atunzwe n'inyama z'abana nk'abo, abasubiza afite agahinda. Ate se bana banjye nanone mwazanywe n'iki hano? Ubu se ndabaraza hehe kuri uru rugaru rw'igisimba kikaba gitunzwe no kurya abana nk'amwe? Nyangufi aramusubiza ati, nanone ni hahandi, nutaducumbikira impyisi ziraturya, ikiruta nuko twaribwa n'umugabo wawe aho kuribwa n'inyamaswa zo mu ishyamba, cyangwa se umudusabira imbabazi ahari yazitugirira ntaturye. Nuko Mukanyamuryabana agira impuhwe yemera gucumbikira abo bana, yibwira ati, ubwo dufite inzu nini ndabahisha kugeza mu gitondo, cya cyago ntikiri bubimenye. Ubwo umugabo yari ataratahuka, umugore ajyana abana mu nzu abereka aho iziko riri barota imbeho yari yabagagaje. Iryo ziko ryari ritazeho intama yose yari ibikiwe Nyamuryabana hari butahukire. Abana bagitangira kota bumva ikintu gikubise urugi kigira nka gatatu, ni Nyamuryabana wari utahutse. Ako kanya wa mugore ahisha aba bana munsi y'igitanda, maze yihuta ajya gukingurira umugabo we. Nyamuryabana akigera mu nzu abaza niba ibiryo byahiye kandi niba inzoga yari itaze bayitaruye. Ubwo ahita ajya ku meza, umugore amuzanira ya ntama, ariko Nyamuryabana bimwanga mu nda. Akomeza kurehareha hirya no hino, bigeze ahabaza umugore ati, ariko wa mugore we ko hano hantu ukuru bisibisi? Umugore aramusubiza ati, ahari ni akanya namaze gukuraho uruhu. Hashize akanya gato, Nyamuryabana yongera kubwira umugore we ati, hano hagomba kuba hari inyama mbisi. Ubwo ariko ijisho yendaga kubimutoboza yungamo ati, kandi ahangaha ndumva hano ukuruntuntu. Ayo magambo yavuga ahaguruka agenda aboneje kuri cya gitanda abana bihishe munsi. Akigera kuri icyo gitanda asanga abana bihishe munsi yacyo, maze ariyamira cyane ati, nkwice kandi nkurye rutarari inyama y'umwana w'umuntu. Abwira umugore we ati,
Nureba ko washakaga kunshuka wa mugore we w'ikivume. Yewe, sinzi niba nawe ntazakurya. Amahirwe ugira gusa nuko ushaje. Kandi nkaba naramenyereye gutungwa n'inyama z'abana, bo baba bafite umubiri w'itoto. Ubu rero ngize amahirwe cyane. Kuko hari abashyitsi bagombaga kuzangenderera muri iyi minsi, none nkaba mbonye inyama nziza zo kubazimanira ntavunitse. Umugore abuze uko agira ati: "Nubundi narimba kubikiye ngo umuzamuryejo abandi tuzabazimanira abashyitsi." Nuko nyamurya abana agenda ashikuza umwe umwe munsi y'igitanda, maze arabitegereza. Abana bagira ubwoba bwinshi, maze bapfukamira icyarimwe imbere ye kugira ngo bamusabe imbabazi, ariko bibi by'ubusa kuko hari inyamaswa irusha izindi zose ubugome. Aho kugira impuhwe ngo abababarire, yakomezaga kubacengezamo ibyiso bye byamurikaga nk'ibishirira, yenda gusuma ngo abamire bunguri. Bigeze haza kubwira umugore we ati: "Mba ndiye mu umwe nonaha, nuko naba niyangirije. Iriya mihore nduzi bafite igomba kuzavamo umufuta agira ukuzi, nta uzawuvirira ye." Nyamurya abana yikanya ajya hirya, abaka igikota cye aragityaza, arangije afata n'igihoro cye aragikubira. Ubwo ba bana barareba, ariko babuze aho barigitira. Afata cya gikota, igihe agiye kukidudubiza umwe muri bo, umugore agifatira inyuma mu cyaha, aramubwira ati: "Ubwo urashaka gukora iki muri iki gicuku? Ntiwakwihangana ngo turyame, kejo uzaba ufite igihe gihagije, have bareke uzabice ejo umaze kuruhuka." Umugabo aramutwama ati: "Ceceka aho wa mugore we, ntuzi ko nindara mbishe ejo ari bwo inyama zizaryoha kandi zikoroha." Umugore nawe ati: "Ariko iyo sinda n'indogana, ubona ko izi nyama zose ziri aha ejo uzaba wazimaze. Dore hari inyana yose, intama ebyiri n'uruhande rw'ingurube, ibyo byose ejo bizaba byashize." Umugabo ati: "Ni koko, noneho bazana ubagaburire bijute batavaho bananuka, nkazabura inyama nziza, maze nurangiza kubagaburira ubaryamishe neza." Umugore yumva ibi neza neza bimuje ku mutima, ahera akazanira ba bana ibiryo, ariko ntibashoboye kubirya kuko bari bakutse umutima. Naho nyamurya abana yisubirira ku kibindi cye, ibyishimo byamusabye kuko yari amaze kubona ikizamunezereza n'abashyitsi be. Ikirura kiranywa karahava, intere y'umusinzi yigiraho. Umugore ahirikira ku buriri. Aha, nyamurya abana yararikoze, nge numvaga umutima wamvuyeho. Ah! Wi, akiva gucyaza igikota no gukubira igihoro no guterura umwe. Umugore aratabaye. Ariko ndacyafite ubwoba. Nyangufi ni hakiri. Nabakuru, Mana nyagasani, ubu se bazabasha kuhivana? Niryo herezo tubaririmbira heza mu ijuru. Nibizagucike mu gice cya gatanu. Icyo cyari igice cya kane, Nyamfi n'abakuru be, umwandiko uri mu gitabo cy'Ikinyarwanda. Umwandiko watangiye kugera haryoshye, watangiye kuzanamo ibizazane. Ese Nyangufi ubundi ubu azababarira ababyeyi be naramuka bivuyemo? Nyangu, nuva ahantu nzemera. Yanizere ko wakoze subscribe ya Iradukunda Ntwari Herve kuri YouTube channel yanjye hano. Komeza ugwize umugisha kwa burundu. Yangunda arahari, cacana arahari, umugani w'ubushwiriri urahari, n'indi migani myinshi yose kandi tuzayisoma, nayo igiye ifite inkuru ziryoshye kandi zubakitse zirimo amasomo n'ubutumwa.